kuba wajya mu kiruhuko mu byukuri ari ubusa ku busa harimo n'amaukazi yamwe namwe twagiye tubona contre attaque ariko ni umupira mu byukuri abasore b'u Rwanda bubatse barazamuka pe Gitego mu byukuri njyewe navuga ko cyubakitse kirubakitse ku ruhande rw'abasore b'Amavubi koko twa tumaze guhushwa ibitego byinshi uburyo bwinshi muri no minota 5 ya nyuma abonaga ko Lesotho iri mu mukino ari uburyo bwinshi bagiye bagira navuga yuko mu byukuri umupira avuye kuri ninde ni Jojea ucomekera Jihad ucomekera Ombalenga garura mu rugo rw'amayina kwa Jojea awufungisha akaguru k'iburyo atsindisha akaguru k'ibumoso igitego kimwe kiba kirinjiye chef ni igitego cyubakitse na Ivana dufashe igitego ari kure aho Ombalenga agiye gufata umupira ahagarika aho ngaho yego kugira ngo urebe approche ya match reba umubare w'abakinnyi b'Amavubi muri sifa za reparation batandatu bakinnyi batandatu kuri batanu ni kikwereka ko batandatu mu rubuga rw'amayina rwa Lesotho ku munota wa kangahe wa 45 urumva ukuntu bapusaga tukora imatch ifunga kibuga kinini kinzuje mezira yose kiranazirengeje banza kizirengeje kibuga umenya ari cyo kiri mu mahoro she wabonye ahantu Ombalenga yaturutse uri kumva ndo nuko nuvuga ngo n'ukinyi babwiye ati gerayo nawe arabibona ko adversaire uri mbereye kuko bundi niba hari abantu bazamayire menshi n'abaratero umuratero yabona afite umuwinga ukomeye Desire umuwinga umusumbuwa ntugire ngo apfa kugenda arezite akira nigeze gukina kuri kabiri mura n'umuhungu w'umugando kinishi mose kutuganiriza nabi ubyo yagiye aho ari he igice cya kabiri nahise mbwira umutoza ati mbivuyemo aho ari he koko niko kazi gakomeye kaba mu kibuga she tubwire she nka iva asubije inyuma image gatoya noneho reba subiza rero inyuma image nasubije inyuma urabe yongera subiza Ombalenga reba hano she kuva muri box ya Ombalenga ya muri box ya iyi yavuye kure gose vuye kuri abakoresha kilometero ringa gusura inyuma gusa noneho reba igitego recuperation yagize nka sprint ya karate recuperation yabereye he ituruka iyo kwa mangwe ndiyo mangwe ndiyo waze ko wazamuye umupira hara recuperate baro bari ngo baragenda bakina ariko igishimishije Jibera yinduye uruhande aritse kwa Fonsa andi heme ahinduye uruhande ariko yari boni de kabisa koko Jojea ari wenyine no Jojea we kwera ko ziko adversaire mu mugongo we na koko ikipe mu mugongo yariyo hari Jihad hari nanuze iso plus wa miliyo ahita ajya mu hagati vuga ngo icyo nikikwereka ko in equipe y'Amavubi mu byukuri muri approach twavugaga ni ikipe koko yifuzaga reka tubabanze igitego reka tujyemo arabanjara nasaba kwanza Jojea asaba Jihad ariko Jihad ategereje icyo bita dédoublement ariko niba mwabibonye ategereje dédoublement aze kwereka hari ukuntu Jihad ashobora kuba yumvishije message ya Ombalenga ati buretse mbaze mpite nyine urumva Jihad arabona niba hari geste iryoha muri football kumuratero ni geste ya dédoublement ari kurusha ko yumvishije message ya Ombalenga ifashe iki o dédoublement kwa kundi muata umudefenseur murahanganye aragutegereje ariko wa undi uciye mu mugongo wawe winaga ya mu controller ko mutere numuheza pasi kamugiraho ari retrouva noneho amazamu ayafite ashobora kubura amaso akareba ni nayo mpamvu byamuryoheye kubura amaso Jojea kandi yabanje gusaba Jihad ya daranga ikimerezo uyu nguyu ni wagwa pasi nziza ariko umuhungu akomeza kuba muri abari kuri YouTube channel ya B&B Kigali yo bafite amahirwe kubibona kuba kuri ya place kuko Mugisha Gilbert guhindurira Jihad reba Jihad yaragiye gutanga pasi ubona ko yumvise nka message afite solution yashobora guha Jojea ariko arabyanga aracyarimo akabazo ariko still Jojea aracyari muri ya position ya mediane ariko agira icyo bita vitesse d'execution kuko uwagombaga kujena Jojea yagiye gukurikira Ombalenga ni wo dédoublement tuma rero habiki acaba werimina dédoublement werimina bakinyi babi yes vrai kabisa murakoze cyane ubona ko uwitwa Jojea yahise asigarana umwanya uhagije akontrola umupira nakaguru k'iburyo atsindisha akaguru k'ubundi ubundi hari giye Jado abakinyi bikomplika ugashaka buri munsi gukoresha akaguru kawe kari faible uno muri football urwani intambara yo gushyira mu kaguru kawe keza
byashoboka ko iriya première ballon yari kuyitera icyo bita ngo première intention akayitera na droit ariko droite ye ntabwo ari kakaguruke reka nshyire mu moso se nibyari bya nibyaba byatewe niyo double madame de double maya mbalenga kuko uyu musore ari wenyine no yari wenyine mu rugo no pasi yayibonye pasi kuyibona naho umukinyi kwijera mbalenga yakoze ibyo naguhaye pasi wowe ni wowe umukinyi ugomba kujera iyo pasi ndayijera gute Jeo ikintu nabonye yije yavuga ati reka ndayijyana muri kakagurukanye ari kuvubavu urya mupira abantu benshi abakinyi benshi uravye kuntu meze bari kutera direct niba utera premier intention kandi ntago bari sire ariko we vubavu baravuga ati reka unjire mu kagurukanje epicom lo football sense simple afira ala plaza naka kuko nago yari kubikora n'ukuguruka tari ko kwakuna amenyereye ariko imoso yakoresheje ugiye kora kuri YouTube imoso yamupermise kuba yafungura ikirenge plate kuri Gitego ukakaguruka imoso niko kagura yego nakunze cyane gose effort ya Mbaringa kuko buje niyo yatanze solution y'iki Gitego uravye sprint yagize nk'imetro nka 40 akurikira ballon Jihad nawe agira ubwenge amera nk'ubashuka ko agiye gushota uziko ballon yageze kuri Jihad Mbaringa taramucaho nta nubwo aboneka hari Urabona hari muri space? Yeah. Nta nubwo umubona Ombarenga. Na mbere yuko urebe Ombarenga sprint yakora. Na mbere yuko Jihad afata ball. Ombarenga arabona ko iriya kuruware nusha ko agarike aho Gilbert afashe ball. Donc aho Gilbert afatiye ball urabona ko kuruware yose aturuka hari yavuga ati ndacyafite. Urabona nubwo Ombarenga ko atawubona. Uziko mu gice cya Lesotho harimo abakinnyi 8 b'amavubi. 8 6 niwe basoje ino action. Mu rubuga rwa Lesotho 6. Mujye kurubona yuko Gitego rero cyubakitse cyaje mu mwanya mwiza kandi eh cyane cyane kiza mu mwanya mwiza wa muganye nkuko kuko kuza ku munota 45 hari morale hari boost byazamuye nicyo Gitego kibabaza adversaire cyane kije mugiye kuruka mumaze kugira effort y'imota 45 hakaza Gitego abantu bakiki imbaraga ni Gitego kintuza ni Gitego kimyitozo n'imitorezo twese tuza amavubi njye ku giti cyanjye amavubi ni umushinga uri mwishyirwa mu bikorwa ari umushinga ushushanyije uri mwishyirwa mu bikorwa icya mbere kugira ngo utsinde Gitego nuko buhari sibyo yego ntago ari kenshi tuzabona ikipe y'igihugu amavubi ngo ubone abantu batandatu bugarije adversaire ntago ari kenshi sibyo ntago ari kenshi icyo ni icya mbere niba binabaye bikaba bibaye noneho buri umwe agomba kugira icyo akora ntago ushobora ku blaming ekipe ya Lesotho ngo ntago yakoze defense yayikoze nikimenyimenyi urajya kubona usange mbere yuko Mbaringa aza ni 6-5 Abanye kinshimishe cyambe no kubona abakinyi 5 b'amavubi bari mu bugarizo rubuga rw'amahina rwa adversaire. Igisigaye rero ni burumwe gukora igikwiriye mu gihe gikwiye. Now, uwa mbere ukoze igikwiriye shehe yabivuze kubona ko nta gisubizo kiri buve mu ruhande rumwegereye agahindura uruhande ku do chapeau muvandimwe witwa Gilbert. Gose wakoze cyane. Uwa kabiri wakoze igikwiriye kubona ko bisaba gutuza abantu bakabanza kuba benshi kubera ko arimo arabona imyenda y'imyeru myinshi imbere ye Jihad ukarindira Mbaringa icyo bakiguhera amanota Mbaringa gukora yo overlap uturutse kantarange ukaza ukagira mu rubuga rw'amahina ubundo Mbaringa tuzi nusohoka mu rubuga rw'amahina agasabira ku ruhande bakamuha gatera umujugujugu ariko se Mbaringa tubona ari mu rubuga rw'amahina yinjiyemo Mbaringa kutanakora kontrol yariyo yose ugahita utanga uwo mupira aho ngaho nibizima hanyuma rero jojiya kubura huri ugatuza n'icyo kintu cy'ambere nabyo bisobanura nabonye yatanze ugatuza ugakura mu kaguru kataraka ugashyira mu kaguru kawe we yanivugiye ko yashatse inguni kwiriye yego magambo ya jojiya iki ni Gitego cy'imyitozo kuko ni Gitego cyubakitse kandi she turabizi amahirwe y'Gitego cyubakitse mu ikipe y'igihugu kubera ko ari abantu bahura gake ubundi ni option B
kugira ngo cyumve byose ya mbere burya mu makipe y'igihugu cyane cyane muri Afrika wa mugane wa Brice umutoza wa Cameroon niwe nabonye abivuga Cameroon ejo ndatsinze ibitego bine byose kuri Coupe PR leta avuga ati ngiye n'icyo nabatoje mu gihe nari mfite kubera ko ndabizana muri Afrika kurugero rwa 90% ibitego mu makipe y'igihugu yanyu ni ibitego mukura kuri Coupe PR leta ntago yibeshye rwose yarafite yari ngondo nanyishye cyane ariko ikindi gitego cyo muri club ubundi ni gitego cyo muri club ubundi kugira ngo cyubakike nkuko uri kubivuga nta mutoza numwe ku isi ushobora gutekereza gutsina igitego ntategeze ku defender kuko kumbwira ngo abakinyi bagira twavuze bangaye Desire batandatu muri surface buri mutoza wese avuga ati iyi action ibarate iwanje biragenda bite transition kuri adversaire ziragenda zite kugira ngo iyo equilibre izemo niba mubireba mbere yuko George yafata ballo regarde hano mugisha bonera ça c'est hyper important muri football tout akaje araba contre attaque I bonera niyo nyina ngo yagiye regarde défense centrale yé ini mugongo we abaraterwa bagiye bayigeye imbere ariko défense centrale yababiri numu centenaire hari au moins hari abakinyi batatu bari ku cyapo kabisa kuri Trosten cyane ano dufite umufatanye ko rwa mushya Country Inn Hotel urayizi jado Country Inn Hotel aha ruguru yacu yego eh ntagara umufatanye ko gusa ni umuturanyi umuturanyi ariko amugana umuturanyi ni ikintu gikomeye kandi umuturanyi mwiza gusiga umugisha cyane Country Inn Hotel kagakawa mukamwe mukumve Country Inn Hotel niyo kavuye hey hotel accommodation bafite ibyumba bafite resto bar